Mwaramutse neza nanone, tugiye kureba ikintu kimwe gikijije abantu ku isi, bamwe bakaba ari ba Bill Gates, abandi bari ba billionaire, abandi bari ba T. Icyo kintu gikijije abantu ku isi wowe ubona ari iki? Kandi ni ikintu gikomeye utagira ngo, ikintu gikijije abantu ku isi ubona wowe ni igiki? Icyo kintu tugiye kukivugaho, mbere yo kukivugaho rero banza ukore subscribe kugira ngo ucyumve. Iyi videwo nigucika utacyumvishije, sha nawe muri abo bakire ntabwo urimo, ubwo wikure kuri lisite y'abaherwe. Iyi videwo nuyireba ntuyirangize, reka nkubwire, nawe uraba uri nta kigenda rwose, wageze hano kuri iyi channel. Icyo kintu rero tugiye kukivuga, banguza ukore subscribe, utere comment, usharinge, noneho numara kubikora umbwire ngo ngaho uvuge icyo kintu. Sorry, ako kari akanyuzemo. Ubwo rero ikintu gitumye abantu bakira ku isi ni umunwa. Umunwa uyu nguyu uyu dufite tugendana, uyu munwa. Buriya uyu munwa wagukiza, wakwicisha, wagukorera ibintu byinshi bibi. None mbere ya byose umunwa ukijije abantu benshi ku isi b'ibihangange muzi. Cyane cyane bano baririmbyi ba Diamond bakijije n'iminwa yabo, Rihanna akijije n'umunwa we, Beyonce akijije n'umunwa we, bano ba Yago bakijijwe n'iminwa yabo, Kakajwi akijijwe n'umunwa we. Mubwire n'undi muntu ukijijwe n'umunwa. Isimbi TV ni umunwa w'abantu, uyu munwa rero niwo ukiza abantu benshi. Aha. Ntugire ngo ndagututse da, umbabarire cyane. Ba Kanyombya babaye abasitari kubera iki? Si umunwa wabo? None se reba icyamamare Nyagiso. Nyagiso ntakijijwe n'umunwa we? Uriya Patino se? Patino we si umunwa umukijije? Umunwa ukijije abantu benshi ku isi. Mbabwire n'abandi bakijije n'umunwa wabo, mubwire n'undi ukijijwe n'umunwa we. Reba bariya bakobwa babiri b'abagogwe, bariya bakunda gukina comedy. Undi muntu ukijijwe n'umunwa, Nsabi ntakijijwe n'umunwa we Nsabi. Bariya bose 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 na ka kajwi wacu uriya uba muri Amerika, sakijijwe n'umunwa we. Ubwo rero nagira ngo nkubwire ikintu gikijije abantu ku isi yuko ari umunwa. Umunwa niwo uri gukiza abantu benshi, n'aba bahanzi bakomeye bakomakomeye cyane nka ba Chriss Eazy mu Rwanda, ba The Ben, ba Meddy, ba Vestine na ba Dorcas bakijijwe n'umunwa, ariko murumva ukuntu umunwa ari agashya we. Umunwa uteye ubwoba da, kandi nawe ufite umunwa, erega buriya ushinze channel, sorry ndakotoye, nshinga, ndakotoye mumbabarire. Nawe ushinze channel umunwa wagukiza, ntabwo wabura ikintu cyagukiza ufite umunwa. Ujya ubona bano bantuza Rocky, ba Rocky si bakijijwe n'umunwa kubera gusobanura filime, ba Rocky, ba Junior Giti, abo bose bakijijwe n'iminwa yabo. Ubwo rero nshuti yanjye ntuzavuge ngo wabuze icyo ukora, umunwa ukijije abantu benshi, nanjye ndimo uzankiza. Bye bye, turabakunda cyane. Mwah.